twishimiye mwatwishimiye ko turabura ko tuvuga twari tubakumbuye tubishimiye dukumbuye igitaramo dukumbuye uku kwiruka kwikorera intebe kakavuye kariya ni sawa kariya kabasore bamwe atazasoma bibiri ariko bari hano ni sawa kaka aka ni sawa cyane kakandi bamafuti bamwe pipi bava hariya bakamaba babise bazagenda muhonda ya nyundo yari umuntu akagororoka niko biza bigenda rero mu by'ukuri twari tubikumbuye twari tubakumbuye ngo dushike dusanga namwe rwa rukundo tubakunze kwa kubishimira dusanga namwe niko bimeze rero turane ukomeye mubona twahwereye turanezerewe turishimye muratwishimiye turabishimiye none ga mwabantu b'Imana ngo dukomere Imana amashi Imana ishimwe cyane kubwa impamvu z'umwanya umwanya ntitworeka kuvuga ntidufite igihe gihoraho dufite buri kintu cyose kiba gifite aho gihera naho gihekera buriya mama ufite umwanya uheraha kugira ngo wa mwanya wa cya kintu uze gupasiriza ikindi uzushira inkono kuziko ugategereza kwibira kugira ngo ushire mwifu tuzuyishiramwe ngo wamushira mwifu hari umwanya runaka utegereje ngo amazashe sikoba iyahi biya bipasiriza kera gushira mwifu ugacumba buri kintu kigira umwanya wacu iyo kivuyemo kandi uyu mwanya iyo uyu mwanya nta mwanya wo guprolonge ubaho buri kintu cyose kiza gipasanya n'ikindi iki gifite umwanya wacu gihite gipasiriza ikindi ikindi nacyo gifite umwanya ungana gihite gipasiriza ikindi kugeza tugeze mu ijuru nta kintu kimwe kizogira umwanya uhoraho tibishoboka nicyo gituma umuntu yarondogora ariko burya hari umwanya runaka muhite mupasiriza ubu ikindi kintu niko bigenda reka dusome iri jambo ryo mu Baefeso ndayizeye kabisa murongo wa 13 kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashitse yego bageze ku rugero rushitse rw'igihagararo cya Kristo kuba abantu bashitse bageze ku rugero rushitse rw'igihagararo cya Kristo amen amen prof rwose dukomere Imana amashi turagushimiye avuza amagambo numvaga nkwiye kuvuga reka mbabwire turacyari mu ijambo ryo gukura kandi mwatoye ijambo hari amagambo ame hari ikintu burya kibaho gisa naho cyubatse ibindi hari ikintu mu muntu cyitwa ubwonko hari umugore umwe mu gihe cya ruguru hambere umuntu wigeze atubwira iyo histoire nibwo namenye imbaraga z'ubwenge yari yaragize ikibazo mu bwonko ariko nyine ntiyasara ngo yiruke kwa kundi umuntu nyine yasasa ari amapepo arya azasarisha umuntu ahantu hambere aza kubita ni mu bwonko mu bwenge noneho akantu yako mu bwonko ariko nyine ukabona karakora ibintu yabihushije kamubona yahushije kabisa yatokesheje ukabona yatokesheje tabarire ngo yamashira mu rushundura
none umugabo mu gitondo aramubwiye ati ngiye gamunka nyahuri nka nimara nje mu mirimo zinka ndava mu nka nje mu murima none ga nawe ihute ku isoko uje guhaha uzutekera abana bave ku ishuri nuko barapanze nyine imirimo y'imuhira umugore ati wakererewe byagenze gute kera kanaka yakuntanze yambwiye ngo mufashe umwana nimbava wenda ngo nje kumushakira nje kumuvomera nze nyina mubwira imirimo mugenzi we mu rundi rugo yamubwiye ati none ga bakuntanze wihangana yewe babo ati ibyo byo ndibirimo nyine none se ndangira umuntu wambwiye mbere yawe none se abana baraza babwirirwe abane niko gabimeze nyine bakuntaje wowe mugihe utambwiye mbere wihangana bwongo probleme y'ubwongo kintu gikomeje nkatu igyosha kugera ku rugero rwa Kristo ni ijambo rihatsa yandi ubwongo n'urugingo ruhatsa izindi ibindi nibikoresha umuntu n'ubwongo n'ubwenge nta kindi ubwongo ubwoko bwanje buzira nta bwenge kibazo gikomeje iri jambo iki gitabo iburayi mwemuja no muri Amerika nigeze gukurikirana seminari muri Afrika haguruka Amerika ugende ukurikirane neza uca ukora ubushakashatsi urebe Amerika icyayubatse urebe ubwongerezo icyo kugira ngo bagere kuri biriya bikorwa bagera bafite imisozi nk'iriya yacu ndetse iwacu azashaka kuba heza cyane kurutiri kubera impamvu zimwe na zimwe abe na klima yaho yonyine imiterere yaho ikirere ariko iyo ureba imikorere yabo organisation zabo uburyo bakora uburyo ari abantu bicara umuyaga duhumeka ukabuzi ngo umuyaga gusa ndahumeka iwe yawureba akawubonamo ubutunzi bukomeye telefone mureba uriya ni umuyaga indege twaje tubivuganaho n'abagenzi bacu umunsi bwa mbere nshika mu ndege ubu ndasa n'uzimaze kuzimenyera nakubiswe n'inkuba navuga ibi ni kuko ni gute naratekereje n'ubu si biraza mu mutwe ni ikintu kitaraza neza ngo numve ndacyakiriye ni gute ikintu kingana n'iri kanisa gishobora kugendera ku busa icyo ni igihe kose ni maji si majikane sase umuntu areba umuyaga akawukuramwo ubutunzi bukomeye umuntu areba izuba gusa kutwakira agakuramwo amashanyarazi umuntu areba ikindi akagikuramwo ikindi iyo ni mu bwongo hakora biterwa n'umwarimu iki gitabo nicyo cyatumye bariya bazungu apana babarimo aba basekuru na basekuru b'abanyamwuka bo hejuru imana yagiye ibahishurira uburyo igihugu cyabo bazacubaka bagakomera mu isi kandi niko bimeze hanyuma twebwe duhabwa ubutunzi nk'ubu bushobora kutwubakira igihugu bushobora kudukorera umutekano bushobora kuduforumira ingabo bushobora kudukorera ibintu byose ikinjira hari gasa n'ijerekani ipfumutse kuvomeramwo igasohoka nta kintu tuzogeraho mu buzima tube mu ikanisa cyangwa tureke kurima nta kintu tuzogeraho mu buzima kubera ibi ni by'abandi bahawe
bagera ku bintu bikomeye ibindi byo duhabwa umunsi ku munsi tukakura mwizera tugafatize munsi hanyuma tugasemba kubera ko ni systeme twavuke mu ikanisa tuza dukore ibinyine byo mu ikanisa umuziki narake dubera uririmze n'abandi bararirimze bo hanze kibazo gikomeca mundu yo habwe ikintu abandi bahawe abandi bagakura mu bintu bikomeye na ugakura mwize ukababaja baba abandi ni ikintu gitangaje ubu ko turi igijambo ryo kuvuga ngo duhindure iyihe mikorere aya macyakubiri ava kuki eske nindi nikiye gihugu ariko narumiwe kabisa Pawulo yigeze kubwira abantu arababwira ngo mwabagaratiya ninde wabaruze ni gute mutangira iby'umwuka ari byo nya ibintu nyabintu hanyuma mukarangiriza mu by'umubiri ninde wabaruze iyo ntekereje Amerika ni gitanga zantekereza Amerika niburayi kumva buriya nzantekereza cyane ngatekereza iyo ndeje ikintu mu buzima bwanje agiye sinzi nzandeba ikintu kakirangarira kagitindaho ibindi nkaba nokerererwa umuntu azavuga ikintu simbi tenkiva nkama ngikurura nkareba mu mizi yacu nkareba nkaja mu uko imizi nkareba amashami nkareba imbuto nukuvuga ngo nza numva ikintu cyangwa nareba ikintu nkakirangarira niko nteye kubera iki zanja muri detaye y'icyo kintu kubera iki ikintu kimeze gutyo kubera iki ikintu giteye gutyo kubera iki kivahe kirashahe bigenda gute mbabwire ingene natekereje kuri Amerika Amerika si igihugu ni igihugu ariko ubundi numugabane ni kontina ni nka Afrika siko bimeze kontina iyo tuvuze ngo Amerika tuba tuvuze kimwe na Afrika Afrika si igihugu ni si uvuze Afrika numugabane ariko bo babikuye ku mugabane babigira igihugu iyo tuvuga Amerika tuzita igihugu leta zunze ubumwe ni leta zunze ubumwe zishize hamwe ni leta zarahuye basekuru bariya bagiye kubakiresha ubundi baratekereje baravuga ngo ubumwe ni iki basanga ubumwe n'imbaraga babisomye mu ijambo ry'Imana baravuga ngo ikintu rero cyantangaje kidashobora kugeraho muri tutazogeraho muri Afrika kubera ubujiji ndabivuga muri Afrika kubera ubujiji tuzobaho muse muri Afrika umbwire baravuga ngo ibihugu 52 si 52 50 ibihugu dukure aba prezida bose dusire mu prezida umwe no tekereza kuri prezida ufate prezida ubutunzi ufate prezida icubahiro ufate prezida fixe ufate prezida abatura ufate utekereza umukuru w'igihugu numara urebe ibimugize ibyo byose abigira ubusa abo bantu bose ntacyo bivuze iki icubahiro ni iki gukomerwa mashini kugira ibi nibi kibivuze iki ta twigarize iki no ke ura compare ugufata ibintu bibiri ugakompara iki niki niki yemeye guhitamo ibo niko batekereza kugeza ubu iyo tekereje imitekereze yabo ibo niko batekereza ese umuntu kuvuga ngo ni perezida akagira mascot akagira bya bindi byose tuzi hanyuma bihwanye no kuvuga ngo guhora tugira ibice ariko tutegeranye dusa na no dusenye
ibi bintu byose dushireho umukuru w'igihugu umwe abandi bose ba guverneri hanyuma duhuza imbaraga duhuza ubutunzi mumbwire dufashe Kongo nka kuriya mureba Kongo tugafata Kenya tugafata Rwanda tugafata Tanzania tugafata Uganda tugafata Burundi tugafata kugeza za Ghana kugeza za Namibia kugeza za Ethiopia kugeza za Syria kugeza za Somalia kugeza za Egypt za Namibia abo bose bakava tekereza ubutunzi buri muri Congo tekereza ubutunzi buri muri Ethiopia tekereza ubutunzi buri hano muri Kenya tekereza hanyuma tukagira umwe tukagira organization imwe tukagira igisirikare kimwe ko murabona Congo yonyine izo nivyo barebye kuruta uko bareba icubahiro n'imbunda n'ibiki nuko tumeze gutya murabashitsi muri Kenya muri Amerika niko ni igihugu kimwe uko muri Congo mwamuzi hano murabanyafrika ariko abashitsi nuko mwamugenda mwe wa Congo munyakenya hagera muri Congo we munyarwanda hagera ibwana sebo tiyumvikimya we munyarwanda muri Amerika uva muri Texas uja muri Maine uri umunyamerika ivyo ni ubumwe twebwe se ko murabona bizabajya ko murabona Kenya yo kuraho president wabo niriya kwa Kisekedi n'ahandi ngo iki ataru nuko gusa nimigeri we ujiji kudashira hamwe bizotwica abandi bashize hamwe barebye ikintu kiruta ibindi bashira hamwe dore ingene bubatse barubake abaturage babo ngo baruhe bubakira n'abandi bazoza babashitse barabubake imiryo muzorya muri Amerika kera birastotse si bari abahungu baba ubunyine kwa kuriya warautoye uninde Baden ni bari Baden na Trump na Obama wavuye ni basekuru basomye Bibiliya ubumwe ni imbaraga semene haleluya umwe ni imbaraga bwoko bwaje kwiswe no kutana pasteri ngo turabakefa turabaporo turabande Kadesi, musi kadesi, anasepeza. Ibintu byatu muri byura ntibyahabaka. Imana ishimwe. Muri byura abanyabyura. Aho bambere. Taps, ari byo paparton. Taps. Twe twari abaturika twagira umukutano. Abaporone bo bagaza baza kutwigisha. Namandiko n'ubutaye. Sepeza kadesi nibiki. Imana itubabarire. Muzamura amaboko. Imana itubabarire ubumwe ni imbaraga kamvuge ijambo sose tuze kugaruka nta kintu cyiza kibaho umunsi ijuru nk'umwana nta impano ya mbere Imana yahaye umuntu ni umwana pepe iyo ntekereje ngiye agakobwa kanje ka Debora ayi wewe yo kandi gana agakobwa keza nimushika muri Amerika muzoshakira umukwe keza na mukecuru wanje yari mwiza cyane vuze ku isura suraga aba ba miss muri abazi ba Nyampinga babaho tibaza gifaranga bazazi kurera igitangaza mwisi ntakinicya abanyabwenge nta utoza umenya abo bakuri ifaranga umuntu gusa ngo yobo ameze kuriya bazavuga bakamamuha ifaranga nyine iyo arusa abandi ifaranga n'imodoka na za viza ni vuvuvu ndahuza umutanga ngo gusa ngo bamubonye azi kugenda azi kuvuga afite ukuntu acoye
nuko nyine ifaranga kazirya nta wamenye byiza na wawe nuko kobuka kobuka kaje ni mukunde wacu ari ahutumaga newe gukora ubukwe kandi da madame waririwe iri iwanyu muhe musha namukubizijisho ngo ndebinge navugana n'umukobwa abasiri batari ndi bobyumva pe terutarakiniramo tuzumenye kwiteye nta bisobanuro utanga nagazanja kureba umugore wabyaye umwana agenda ariko sigaye muherekeza kwa muganga nijyo z'umutwara niko bizabigenda kintu cyiza nk'umwana musaza wabaye kubisemo namureba gutya iyo ije zamwe ngo papa ngahwe izana mamwe n'imbugita izamicya mu nda gutya karo karo imbugita zambwira gashikike karafite abana batatu gashikike kakubita izana manange izana manje guhera mbe mukinishi kinisha karya gaseka kamaze kangaza kuzuzwa mu mutima byishimo by'umwana ariko nta kibi kibaho k'umwana udakura biragapfa uwo mwana ntakabeho gihiko uwo rugaburira wambika pamba kibazo gikomeye umwana udakura cyiza kibaho kumwana atera ama emosiyo abarundi bazabyitanga ibigumbagumba atera amarangamutima azakubita biraruta sente sente niyo ya mbere izikubita amarangamutima ikintu kiruta sente umuzika ukubita amarangamutima n'umwana abamama hariya nibo ba mbere bazaba uziko ndagira ngo biba mu banyamurenge sinzi ko hari abandi babigira bazamwiza umwana kano sibyo aba mama mwarabibonye ubu baba abanyakenya kumwiza kano akamagira gutya akamafata izura akanyunyuza agafata agakira ndumva voila umwana ikintu gikomeye kiruta ibindi bintu byose bimyira byunda ariko si bimyira byunda azabibona nk'imyira byunda mwana ariko umwana udakura ngo akure uze umugaburira ubone kandi buri munsi hari ikintu kiza kigenda gihinduka ku mwana bitewe biriya prof yavuze bitewe n'ibyarya ikibi kiruta ibindi n'umwana udakura murabe ngeze mu myaka 40 kugeza ubu ngo mama nubwo atagihaba ngo karanyambika pamba karampa bibero biteye ubwoba sinkabeho imana agize ikibazo gikomeye cyane cyo kubyara abana badakura abana bahora baryana abana uhora ufata ku ijosi udakura ubuzima bw'umwana ntibukura hari amata yo kunywa hari ibiryo byo kurya hari ibiryo byose muri rimwe aravuga ngo murye umutsima ugira gute ubatera imbaraga ijambo ry'imana ni umutsima murye urabatera imbaraga murye babyeyi mwe murye ntuzaba gukora ubushake bw'imana kuko imana turemeye gukora ubushake bwayo gusa mwana udakura mwana tubabarire ye baba we mwana tubabarire cyane ibibazo byose mwe mubana vurugu munda agahera muri sante sikura kageze ubwa pasiteri yashyika imbere y'abantu nta kintu na kimwe n'abandi bakamunanira urajya kurera uri bebe hari ubebe uzurera wundi nta mpumyi ziyobora iyindi ngo zose zikubita mu kintu turaziranye bebe iyobora iyindi bebe gute umuntu ntiyakuze
kandi ijambo ry'Imana tuzabindejo nababwiye ugomba gusoma bibiri ukayiranga ugaso utitaye ngo nanabyara kanaka kanaka byara kanaka kanaka bya arigeze ufata amapaje atanu wasoma urubyaro rwa Isiraheli wa nyuma y'imyaka 2000 bishize nabzo ibyo nize yesavutse utekereze igihe cya Aburahamu ayo mateka ngo uyasome uyasome uragwa ku kintu runaka kikubaka mu mutima nimba Imana yaravuze ngo kanaka byara ubisome bisome injira ubisome niwo mutsima ugutera imbaraga yisi ndiwo inesha system tituri muri paradiso tituri ahandi Imana yaremye Adamu ngo imara kumurema imuheza imbuto ararya Imana yagaziza mu gitondo igihe cya nimunsi ikaza kumusura yaturuka hariya Adamu we Imana ana Adamu akaza abantu mundu buzima bwaruguru cyane bikome zanibuka ibintu bi inka yabyaye iturutse hari izishikari ya yinjira mu rugo ikavumera inka yimbye izivumera habaho kwabira no kuboroga no kuvumera inka bateye icumuba mayimayi bateme ntiza yabira ntizivumera iziboroga niko bizabigenda inkiturutse hariya yabonye iyayo izivumera Imana agasituruka hariya Adamu na Eva baza gutyo ikabavumerera ikababwira imvugo kuko byari bigumbagumba byari amarangamutima byari bimeze neza Imana ikababwira nabo bakamubwira bari banezerewe ariko sisiteme yarahindutse muri iyi si utagize gutyo ntibishoboka nta kintu wogera muranizi cyane muzi amakuru yo muri aseri ugomba kuzuza fishi ikigira kuri kugira ngo uje muri Australia uje muri Canada uje muri Amerika iyo bakubwiye uzurarutaba bakubwira ngo shaka idorari igihumbi hari umutipu umwe wambwiye ngo hari umuntu waje aramukaranga ahantu aturazane bitatu bamuhaye nimba ari 22 munyakenya yabakaraza bamagira gutya amagurisha ibibanza barazana 22 turamadugutero na famili ntibizabitekere amafaranga niki zoshika nyakorere ibyumweru bingahe cyangwa amezi angahe nyakugarurire ibibanza sizo bimwe zo bigura 14 ibindi ikampara ibindi nane ubusa murabizi natwe twobikora ariko sisiteme yarahindutse nutagenda na isisiteme ubu igihe cyo muri byura si cyo gihe cy'i Nairobi sisiteme yarahindutse ibintu byarahindutse kugira ngo ugera ku rugero rwa Kristo ntibiva mu bitotsi ntibiva mu bunebwe ntibiva waryamye ngo ubyuke Yo. Tá aqui vim com o Kudakura. É canso zereza. Imana é que se que vazou que comecha. Bwo kudakora tuzabaho muri isi numvisha amateka y'umugabo uriya mugabo wisha Abisiraheli nende tireri zankurikirana hari ukuntu bazagenda bavuga amakuru y'ababikomerezwa byabayeho ku isi bavuga ngo kanaka yigeze kuvuga utyo abantu itireri yaravuze ngo ubuzima ngo ntibuzabubabarira umunyantege nge
mu magambo amwe ngo yagiye asiga kwisi nguzima ti ubabarira umunyandege iyo urwaye urimwo bza yamyuka inda ti wo inda ndiyo kubwira ngo urarwaye ngo urumva ngo reka tureke kwaka ibyo kurya ubuzima ndi ubabarira umunyandege iyi tizikorana n'umunyandege Como não vai fazer? Quando a tangicha tumicha, qual? Quisa afectar os arroguai? Tu quebra a hongua no turarir. Jeuandabis, em Zuruzaro, Gumusin, Zingeneruzar, Kugirango, Kugiranguve, Ugera o Sigua Mavuta. Yumukaweira, Urunga não musins, Isaro musins. Nyoko gusara ugucuruza ibishimbo n'ibindi bintu gusa ta Pentecoste ndiyubaka Imana kugira ngo umwana azosigwe amavuta y'umwuka we abe umukozi w'Imana umwuka w'Imana mukoresha nk'uko nzifuza ntibizomworohera bizasaba kwarara hataguye kurara indege nke zanyu zazikora kuba Kimwe no Ebeneza Mano tuzahure Mano uzahure abapasiteri bacu Mano uzahure Mana uzahure urubyiruko rwacu Mano uzahure ubwoko bwacu Twahawe igitabo abandi bashingiyeho bubaka igihugu cyabo Mana we Twahawe igitabo twahawe ijambo abandi bahawe uruzaro rwabo bararwubakira ruri mu mahoro mana y'umwijuru twebwe ngo tugihabe tabyo twaranyanyagiye ku isi turarushe turaremerewe turiswa nk'imbwa bwoko bwose bwaratwanze mana utubabarire dufite amahoro make kandi abantu bari baragiriwe umugisha mwiza natwe urubwoko twari turimwo mana kuko twahawe igitabo ngo twa Petero yaravuze ngo aho profesom kuko ngo kuko dufite ijambo ryanu ngo rirusha yose gukomera ngo muzaba mugize neza ngo ni muryitaho kuko twahawe ijambo abakecuru mwahawe ijambo mwahawe amakuru atuma uruzaro rwanyu rutumagira rukaba inyenyeri ariko ko mvumva bigasa nijere kandi tobotse ole wenu Mana tuzahure Mana twibuke Mana wibuka urubyiruko rwacu Mana wibuka abashumba bacu Mana tuzahure uduhe gukura ntaciza nk'umwana ntakibi nk'umwana udakura muvu mukomeye turasenze zamuri kiganza cyangwa usengere Dema la forme le banda la forme akamenyero mumbabarire duhaguruke zahuye Yeah.